Ibihe byiza kuri mwese mwesemo kuri cha BTN TV muri aya masaha uyu n'umwanya tubageza amakuru akaba amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira kuri uyu wa mbere Perezida Paul Kagame yashyize ibuye ry'ifatizo hazubakwa ibikorwa remezo by'umushoramari Masai Ujiri I Remera naho bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batangaje ko bahangayikishwe no kumara amasaha menshi ku murongo batarabona imodoka nahiziye bakagenda bahagaze hanze y'u Rwanda turaza kwiga ko abagize umutwe w'iterabwoba Boko Haram bishe abantu 13 mu bitero bibiri bitandukanye byabereye mu majyaruguru ya Nigeria ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Ferdinand kubuhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira n'amakuru twabateguriye kuri uyu wa mbere tariki ya 14 kanama mwaka 2023 nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashyize ibuye ry'ifatizo hazubakwa ibikorwa remezo by'umushoramari Masai I Remera ahakoreraga RBC Kev Christian yari ahatubereye Masai and the words he just spoken above all he is a doer, he does things, and testament to that is what we are experiencing here. We really grateful that Masai ni umukozi kandi ikimenyetso ni ikiduteganyirije hano ibintu byose arabishoboye turishimira ko twashoboye gukorana hari byinshi byagezweho harimo n'iyi zari ya kote n'ibindi biyikikije ntabwo bigarukira hano bizagira hirya no hino mu Rwanda mu karere no ku mugabane muri rusange Masai yavuze uburyo twahuriye muri Toronto ubwo yari yantumiye ku mukino wa NBA bikavamo igitekerezo cyo kubaka arena benshi mu bayobozi bo muri Afrika badusuye hano bahavanye igitekerezo cyo kubaka arena ndetse n'iziyirenze turizeza ko nk'igihugu tuzakora ibishoboka byose kukugira nk'umufatanyabikorwa bizadufasha kugera ku rwego dushaka kukugira nk'umufatanyabikorwa bizadufasha kugera ku rwego dushaka kugeraho harimo no kubona impano kandi ntibizahagarara talent around and growing that and the potential is enormous it is actually limitless Inkuru ku buryo burambuye ni makuru yacu ya saa tatu nimuze gucikwa naho bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV baravuga ko bahangayikishwe no kumara amasaha menshi ku murongo batarabona imodoka ngo naho ziziye bakagenda bahagaze ni mu gihe kandi rw'ubuyobozi bwa Jari Transport bwatangaje ko hari imodoka zigiye kuri 25 zigiye kuza zigakemura iki kibazo Janvier Kamanzise Migabo harakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Erega niyo utagira isereri ndibaza na myaka 5 wabusigaje imbere utararwara umugongo ibi ni ibintu mukuye kutuvuganira yego niterambere ni ryeze ariko izi ni zimwe mu mbogamizi zigaragazwa na bamwe mu baturage batega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange aho bagaragaza ko kuri ubu hakigaragara ubucucike bwinshi mu buryo batwarwamo ibintu bavuga ko byagira ingaruka ku buzima bwabo muri rusange Nanyine mwoka mwoko bamukeya abana ababyeyi bayetse ugasanga n'abasaza barapakirana n'imizigo mbese ukabona biteye ikibazo birabangamye ariko kubera buri bari bwo buryo bwo kubatwara umuntu abantu ntakora izagenda abantu baba benshi umurongo ukaba muremure imodoka zikaba nkeya ubuse nkaye nk'umunyamakuru nawe ureba transport hano mu Rwanda cyane cyane hano Nyabugogo niho mwunze njye kuba nega nkoresha buri munsi nyine nk'izi bisi kuva hano ujya mu mujyi za Remera nizo za bishenyi ahubwo sinagahinda gusa ndaguha urugero njye nkorera Kigali Muhanga ni ukuvuga ngo ugeze nka bishenyi sinzi niba ujya ugera ngo umunyamakuru mumare amasangahe muri gare ya bishenyi na yindi modoka yemewe kuza ibe yagushyiramo ni gushyizemo abari abantu bayicunga bagahita bayirega igera I Kigali bayandikiye amande ni irenganya barongo ruri bihagaze ikindi warumbwiye ibintu byo guhagarara ku cyapa ngo dutegereje bisi na yindi modoka ishobora kugutwara ni agahinda urabyuka ijoro ukagera mu kazi n'ubundi ijoro rigoye ikindi kuyigenda mihagaze tekereza nawe kuva bishenyi n'amaguhagaze ukaza ese uri nk'umugore utwite wenda nshobora kuguhagurukiye ko nanaguhagurukiye nta tegeko ririho rimpano
ariko niba nje mvuye bishenye nkageranya bugogo magaze muri bus yansanze ku murongo magaze nkayivamo mfata indi nje ziremera magaze rega niyo utagira isereri ndibaza na myaka 5 wabusigaje imbere utararwara umugongo ibi ni ibintu mukuye kutuvuganira yego niterambere ni ryeze ariko bitera indwara nyinshi n'agahinda gakabije kazamo kuko niba uteze bisi wayishyuye amafaranga yawe ugize kuba uhagaze ku cyapa ibyo nayire hejuru nkubwira ugize kugenda hariya no kukwiba bivuga ngo n'abajura bari muri bisi barangana bate uragenda bisi nigira umubare itwara wemewe tuzi ababashije kujyamo turagenda bakadutwara ni ukuvuga ngo niba uhagaze umanitse amaboko gutyo urabibona ugize bisi ugenda umanitse amaboko kuko utamanitse amaboko ngo ufate turiya tuntu bashyizemo wakikubita hasi ni ukuvuga ngo uwagukora mu mufuka ko tuba twegeranye wabaza shoferi zira bisi harimo kamera turabibona ariko nta kontrole rumu yayo tubona urumva ku buryo wenda wavuga ngo umuntu aranyibye ari ukugendamo umuntu arwaye senezite arwaye amasima ibyo bintu byose niba byandura niba bitandura byo simbisobanukiwe ariko wakibaza ngo ese iriya bisi iyo harimo umugore utwite badahejwe kuyijyamo kandi niba yayinjiyemo ko bitavuze ngo niri butware ba bantu bangana kwakunda ashobora kwicara icyo nikimwe ariko ba bantu bose niba muhurira hejuru bizagenda bite azagera iyo agiye nta kibazo ageze cy'ubuhumekero bakomeza basaba ko iki kibazo cyagakwiye gushakirwa umuti mu maguru mashya kuko hatahwemwe kumvikana bimwe mu bibazo nk'ibi ngibi ubwo ikibazo niba ari imodoka nkeya bakongera imodoka ariko bakaduha agaciro tukagenda twicaye ntabwo twishyura ngo tugende duhagaze tubyigana dukorwa mu mifuka wakibaza ngo bisi yigeze kugwa Kicukiro icyo gihe iyo bisi ni ikinaka n'ubucucike buba burimo sibyo twifuza ko rero bakoroshya ibintu bakongera imodoka cyangwa se na nkeya zihari zikadutwara turi bake ariko tutagiye gupakirwa nk'imifuka y'ibishyimbo ni ukubavuganira kujyane wenda natwe n'ejo byadusatira nk'uko byaherana i Kigali kwa bigeza za bishenye imodoka imizigo kwayo n'abantu kwabo kuri izi mbogamizi ku murongo wa telefone twavuganye na Twahirwa Inosa umuyobozi wa Jari Transport Limited atubwira ko imodoka itagomba kurenza abantu 70 abayobozi b'ibinyabiziga barenza umubare ngo bikaba ari bimwe mu byo bahanirwa igihe byaba ari amakosa y'umushoferi ariko ntabwo byemewe imodoka ubundi itwara abagenzi 70 abagenzi rero mu gihe babonye ko wenda arengeje umubare nabo bafite uburenganzira ku modoka inyuma banditse nomero hari yacu hari ya polisi hari ya rura haba harimo nomero ashobora guhamagara uwo mushoferi akaba yakurikiranwa yego ariko ntabwo byemewe zitwara abantu 70 bicaye na 30 bahagaze rero icyo twabasaba cya mbere ni uko gutendeka bitemewe uwo mubare w'abantu bahagarara ni wemewe urenza n'amakosa kandi birahanirwa ndetse niyo tumufashe natukushitura umuhanda rero n'abagenzi nabo rwose turabasaba yuko bamenye uburenganzira bwabo umushoferi ukoze iryo kosa bakaba bamutana ku nzego zibireba yaba twebwe yaba polisi yaba rura ntabwo habura uhita afata icyemezo cyihuse yakomeje avuga ko hari imodoka 25 zitwara abagenzi zije kunganira izindi basanzwe bakoresha akemeza ko zizagabanya bimwe mu bibazo byakunze kugaragara Jambi Kamanzi BTN TV Umujyi wa Kigali Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cya Nigeria abagize umutwe w'iterabwoba wa Boko Haram bishe abantu 13 mu bitero bibiri bitandukanye mu majyaruguru ya Nigeria nk'uko ibitangazamakuru byo muri icyo gihugu byabitangaje kwa gatandatu uyu mutwe w'iterabwoba wagabye igitero ku kigo cya gisirikare mu mudugudu wa Urari muri leta ya Borno gihitana abasirikare 3 mu mirwano ikaze yahuje impande zombi Uko tubikesha ibiro ntaramakuru bya Turukiya abaterabwoba bakusanyije abahinzi 10 barabarasa mu gihe bari mu mirima yabo mu mudugudu wa Maiwa wo muri Borno abantu 10,000 bamaze kwicirwa mu bikorwa by'urugomo byateguwe na Boko Haram ikorera muri Nigeria kuva mu ntangiriro zo mu 2000 uyu mutwe kandi wagabye ibitero mu baturanyi muri Cameroon Chad ndetse na Nigeria kuva mu mwaka 2015
Naho drone y'igisirikare cya Ethiopia yarashe mu baturage b'iki gihugu bigaragambyaga yica amabarirwa muri za mirongo. Ibi byabereye mu gace kamara gaherereye mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bwa Ethiopia kuri cyumweru tariki ya 13 Kanama. Nayo itangazamakuru ryigenga muri kiriya gihugu rivuga ko ababarirwa muri 70 aribo biciwe muri kiriya gitero. BBC Amara cyakora rivuga ko umubare w'abishwe uri munsi y'abatangajwe. Nayo imibare itangwa n'amavuriro yo muri kariya gace ivuga ko abantu 26 aribo bishwe n'ababarirwa muri 70 bagakomereka. Abarashwe na drone y'igisirikare cya Ethiopia bigaragambirizaga mu mujyi wa Finotseram mu rwego rwo kwamagana gahunda yo kwinjira muri kariya gace ingabo za Ethiopia zifite. Guverinoma y'Addis Abeba ntakiratangaza kuri aya makuru. Cyakora ingabo za Ethiopia n'umutwe witwa Fano bamaze ibyumweru barwanira muri kariya karere ka Amara. Imirwano y'impande zombi yadutse nyuma y'ukuriya mutwe w'inyeshyamba wanze kurambika intwaro hasi. Ibi byatumye igisirikare cya Ethiopia gihitamo kohereza ingabo zacyo muri kariya gace. Nkuko bisanzwe mu makuru tuba twabateguye tubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. None ku wa mbere turi ku itariki ya 14 Kanama umwaka 2023 ni umunsi wa 2026 mu minsi igize umwaka. Ibi bivuze ko buri minsi 139 uyu mwaka ukagera ku musozo. Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Tariki ya 14 Kanama umwaka 1284 nibwo Philippe wa kane umwami w'u Faransa yasezeranye na Jean-Yves Frédéric Joly Curie umuhanga mu bugenge akaba umwamikazi wa Navarre. Kuri iyi tariki mu mwaka 1832 nibwo igihugu cya Equateur cyabonye ubwigenge. Naho tariki ya 14 Kanama umwaka 1947 nibwo igihugu cya Pakistani cyabonye ubwigenge. Naho mu mwaka w'1971 ku itariki ya 14 Kanama igihugu cya Bahrain cyabonye nacyo ubwigenge. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Reka tuyakomeze mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali, aho hari abaturage bari kuvuga ko hari umuryango w'umugabo n'umugore ukomeje kubabangamira ubateza umwanda ngo dore ko usohoka ukajya no mu muhanda. Byinshi kuri iyi nkuru na Remy Ngabo Nziza. Twebwe ikintu ishyigikirije ntabwo tukizi kugeza kuri iyi saha. Nimba yarabuze aho acukura ibyo wenda harabaye hatoya ntabwo tubizi. Nimba wenda ari uko ari umuyobozi twumva ngo ni umupolisi ntabwo tubizi. Kugeza kuri isa ntabwo turamenya impamvu ibitera. Ni abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Katabaro mu mudugudu w'amahoro bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo umuturanyi wabo akomeje kugenda bavidurira amazi y'umwanda nk'uko basobanura uko bigenda kugera aya mazi ashobore kuba yabavidurirao. Ikibazo dufite ni ikibazo cy'amazi ajya amanuka mu kayira dutahamo abanuka no kuvuga ngo ibyo byose ni icyobo bavidura. Ntabwo bibaye ubwa mbere nta n'ubwo ari ubwa kabiri nta n'ubwo ari ubwa gatatu. Ni ukuvuga ngo ikibazo gihoraho ari n'abayobozi ikibazo barakizi. Ariko umuntu bavuga yuko nyine ngo ari umuntu ukomeye ngo mwafande. Ubwo rero batinya kumubwira ngo yitwa Kayitesi. Uri kumva ni harimo umwanda kubera yuko nese ubundi wajya gukora mu ibyo bisogororo n'ubwo kuko biba binuka cyane. N'ubundi rero ureba kuhakora ukareba kujya gukora mu iyo myanda ukareba n'ubundi ko ushobora gukoramo ubundi burwayi. Hano haca abantu benshi abamanuka bazamuka ibizi bakabifungura buri munsi bikareka dore birareka bikagira epfo iriya. Ubundi byatangiye sogoro bimanuka ubona wagira ngo ni gatorete bavituye gutyo tukakomeza tubyumva ko bituruka kuri uwo muntu nyine bakamwegera bakamubwira bati ibi bintu bito bite ntagire icyo abikoraho. Tugerageza kumenyesha inzego z'ubuyobozi ariko haciyemo nk'icyumweru ntakirakosoka. Bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu muntu ukabije ndetse wiganjemo n'amazirantoki ubona atemba mu nzira zirimo aka gace ngo bishobore kuba byacibwa. Inzego z'ubuyobozi zakijemo nta n'ubwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri ahubwo n'ubundi birongera tugahamagara n'ubundi buyobozi. Uri kumva rero uwo muntu ufite ikibazo ahubwo nda namwe mwatuvuganira. Iyo tuzamuka hano tuzamuka mu bisogorora ni ukubera ibi bisogorora na biriya bipapuro ubona hariya babikuyemo baba babikingirijeho ngo abantu babone uko batambuka bitabanukira. Turasaba ubuvuganizi turasaba kurenganurwa
bigahagarara ibyo ngibyo arimo adukorera nawe urabona uko bimeze ariko byibura hakabaho nyine kumuhagarika ibintu arimo akorera abaturage urabona dufite abana bato urabona hano harimo abana batoya benshi baba bakina bibatera ingaruka nyinshi baba tubyituramo tugenda abona ko ari inzira nyabagendwa dufite ingaruka nyinshi nk'inzoka ku bana gutyo nabyibuze yagacukura ibyobo birambye ku buryo amazi atazongera kutumenekaho ubuyobozi bukagikemura bikarangira agacukura ibyobo mu rugo iwe amazi akayerekera iwe ni mu gihugu twari muri aka gace dutegura inkuru twagerageje kuvugana n'uyu mubyeyi bivugwa ko akora mu nzego z'umutekano ari we uvidura aya mazirano mu baturage tugerageza kumuvugisha ntibyadushobokera ndetse tugerageza no kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara ari we Kalisa Jean Sauveur nabyo ntibyadushobokera gusa ikibazo cy'umwanda ukabije gikomeje kugenda kirushaho kwiyongera uko bwije n'uko bukeye mu bice bijye bitandukanye by'umurenge wa Kimisagara ibi bikaba bivugwa ariko ubuyobozi ntihagire icyo bukoraho dore aba baturage atari bo bonyine bagaragaje ko bamenwaho umwanda Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye bibutsa aho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye ari ku isaha saa tatu z'umugoroba ntimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda